ngiye kubereka ingeso imwe dufite tugomba gucikaho. Ingeso yitwa noise, urusaku. Mwari mwabona umupastori wigisha ku buryo no kumukurikira bikubera ikibazo. Ku buryo mu munota umwe avuga amagambo ageze ku bihumbi nka bibiri. Ubundi buriya capacité de perception y'umuntu ntabwo irenza amagambo 800 mu munota. Iyo ugenda buhoro cyane abantu barasinzira, iyo wihuta cyane abantu baba excited ariko ntacyo basigarana. Epruta twe tuzi yuko aricyo cyerekana nyine preaching ira anointed. Ntabwo anointing ari ukuvuga cyane. Anointing uzayibona abantu basohotse hano bageze hanze transformed. So iki ngukunda icyubahiro aka karwara ariko turanakagira natwe. Ukunda ibinezeza umubiri. Kandi uri ibinezeza umubiri ntimuzabishakire mu gitsina gusa. Igifu nikiri munsi y'igifu. Kandi iki cyamaze abapastori n'abashumba ngaha ntacyo mvuze. Hanyuma ahasigaye nimubaza ibibazo. Indi minota nari nsigaranye iba guhe mikorofone watanga ibitekerezo biremewe. Iminota yanjye nicyo tugiye kuyikoresha, ibibazo, ibitekerezo, kungurana. Hanyuma hasigaye ujye uhaguruka utubwire izina ryawe, ubaze ikibazo cyangwa utange igitekerezo, kuko se hari ibintu uriya sido gitera ufashe mikorofone. Se namwigisha iki? Murakoze. Haguruka abantu bakureba bamenye n'urimo kuvuga uwo ari we. Murakoze. Ujye ubanza uvuga izina ryawe kugira ngo n'abatakuzi bakumenye. Ushobora kuba kwibwira ko uri doktori bose bakuzi, nyamara uriya harimo abantu batakuzi. Nagombaga kwivuga n'ubundi. Yitwa Fidel Masengo, nkaba mva muri Foursquare ya Kimironko. Ariko wari inyuma ko ariho abantu bicaye. Njyewe ndakuzi nta kibazo. Baranzigira ngo naje. Oya, buryo iyo uvuga ureba abantu nibwo bakumva neza. Ndetse musaba ko ntambuka. Uhagarara hano imbere, hari ikibazo se? Ya, nari mvuze ko akoze ku mumwanya kugira ngo mbaze ikibazo. Nitwa Fidel Masengo, nkaba ndi umuyobozi wa Foursquare Gospel Church Kimironko. Na impamvu nsabye mikorofone mbere nuko. Haleluya. Amen. Nanjye banyita Pastor Lucy Uwamahoro. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ndaza kuvugaho ku bintu bikeya na message y'Imana yampaye. Ariko nimutange inyigisho. Wowe utanga message yawe. Ndavuga kuri Serukizi, wenda yavuze ko uburyo umuntu agomba kwiyunga n'Imana. Yego. Kubashumba kugira ngo n'abandi babone, n'abandi babone guhembuka. Abo bandi mvuga na abakristo tuyoboye. Imana yambwiye nyimugoroba ngo ubwire abashumba ngo wabwire ngo bihane. Yesu ntashimwe cyane. Twihane, twihane. Nongeye mvuga ngo twihane. Imana imbabarire kandi ngirire neza kuko nshohoje icyo yantumye. Icyambere nitumara kwihana. Ariko kumva Imana ibwira abashumba ngo mwihane ngo ntibiba bikomera. Ariko nimureba mukareba ukuntu tubayeho, mukareba ibyo turimo gukora n'ukuntu abantu batubona, kuko ngira ngo birakwiye ko twihana. Sibyo ra? Kandi reka mbabwire ikindi kintu kimwe gikomeye cyane. Abantu mufyatura utubwire izina kugira ngo murakoze cyane. Nitwa Joel. Ntabwo ndi pastor ariko nkorana nabo, ndi umunyamakuru ko itangazamakuru rya Gikristo. Naje hano nzi ko nje gufata inkuru ariko nsanga naje no mu ishuri. Hari ibibazo bibiri nshaka kubaza nihuse. Hari ibyo pastor yavuze avuga kuri visionnaire, uburyo agomba gushyiraho abandi bantu bashyira mu bikorwa ibyo aba planninga. Ariko dukunda kubona mu madini n'amatorero haba cyane cyane kugongana kw'aba visionnaire n'abandi bantu bari hasi. Ugasanga abantu bari hasi bashatse gukora ko visionnaire abagenderaho cyangwa bakagongana. Ni gute ibyo bintu byakemuka? Icyo ni ikibazo kimwe. Icya kabiri mbaza, ndabaza ku bijyanye n'ibyo yavuze n'ubundi byo gutegura uburyo abashumba binjira mu muhamagaro w'Imana ariko ntibategure uburyo basezererwa.
mu byukuri biteye agahinda biranababaza cyane cyane nkatwe batoya bari inyuma ku buryo dutinya n'inshingano za gishumba bitewe n'uburyo abantu barangiza nabi ukabona umushumba giye mu kiruhuko kizabukuru asezerewe nabi ku buryo hari idini rimwe cyangwa itorero baherutse ku uherutse umushumba aherutse gushyirwa mu kiruhuko kizabukuru aho abakristo bazanira impano uwo mushumba abayobozi be bo kwitorero ku rwego ruri hejuru bangaye uko abakristo bamuha impano bazimusangisha mu rugo ibyo bintu biratubabaza tukavuga ati ni gute ikibazo cy'uburyo abashumba basezererwa mu murimo w'Imana cyazakemuka mu Rwanda murakoze cyane reka ntange inzira ebyiri iya mbere hano harimo ababishops ubu ngubu hano ndagira ngo mbibahe mu magambo magufi yatubonaho duhera noneho nsaba bari hariya kubyuma badushakira indi mikorofone njye iminota yanjye 30 ngiye kuyimara nsubiza ibibazo mubaza muri digestion nimutabibaza jyewe ndabibabaza kuko nabiteguye nabyanditse kuko ndashaka ko mudijere ibyo twize mukabyumva mukibaza ngo ariko ibi bintu turimo kwiga turaza kubikoresha iki ni iki kigiye guhinduka kubera ko twabaye muri uyu muhuro cyangwa muri literane kuko icyo nicyo kibazo by the way nabajya ba preachinga muri church hari ibintu mwebwe ntabwo Imana yize dutuma ku impression abantu iyo turimo kwigisha akenshi twigisha kugira ngo abantu tube impressione reka mbaho urugero gye nabwiye ko gye diplome nyinshi mfite nzifite mu bwarimu bachelor's degree nayikoze mu cyongereza n'igifaransa n'ikinyarwanda ariko harimo n'amasomo menshi yo kwigisha kuko bigaga lettre akenshi twendingaga putura abarimu lisansi nayikoze mu cyongereza na linguistique nayo hari harimo amasomo menshi y'ubwarimu ndetse tugakorana pratique masters ya mbere nayikoze muri curriculum development ubwo bijyanye no kwigisha masters ya kabiri nayikoze muri leadership development ubwo bijyanye no kwigisha abayobozi na doctora yanjye niyo nayikozemo so igihe kinini nakimaze nigisha cyangwa nkora ibintu byo kwigisha sibyo rero kubabwira ibi ngibi kugira ngo mbe impressione cyane ndashaka kubakorera summary narangiza tukareba ibi bintu tugiye kubikoresha iki sibyo kubera iki icyo nababwiraga hari ikosa rimwe dukora Yesu adutuma ntiyadutumye ku impression abantu yadutumye kubahindura muranyumva neza ntabwo Yesu yigeze adutuma niyo mpamvu muzabona buryo Yesu ntabwo yajyaga yigisha ibintu byinshi yafataga akantu kamwe n'inyigisho ze zari ngufi rero ntabwo ariko twebwe ngiye kubereka ingeso imwe dufite tugomba gucikaho ingeso yitwa noise urusaku mwari mwabona umupastori wigisha ku buryo no kumukurikira bikubera ikibazo ku buryo mu munota umwe avuga amagambo ageze ku 2000 ubundi buriya capacité de perception y'umuntu ntabwo irenza amagambo 800 mu munota iyo ugenda buhoro cyane abantu barasinzira iyo wihuta cyane abantu baba excited ariko ntacyo basigarana April tatwe tuzi uko ari cyo cyerekana nyine preaching ira anointed ntabwo anointing ari ukuvuga cyane anointing uzayibona abantu basohotse hano bageze hanze transformed so iki munashatse mwasigarana icyo ngicyo kuko leadership is about transformation so mu bintu rero twize byose ngiye kubakorera summary yihuse hanyuma hari yawe bantegurira ni microphone iri buzenguruke mu bantu number 1 ndabona yanahageze icya mbere tugomba gusigarana mu byo tumaze kwiga ubundi leadership irangwa n'ibintu bine babishyize muri abbreviation byitwa case che cyangwa CASE iya abbreviation ibyo uziga muri leadership byose bibumbiye muri ako gasanduka case si ya mbere ivuga character umutima character barakubwira ngo nicyo uri cyo iyo abantu batakureba nicyo uri cyo iyo uri wenyine character
icyuricyo. A iri yikurikiye muri case ni attitude. Attitude barakubwira ngo attitude ni character yagiye hanze yasohotse abantu bakayibona. Kuko niba ndi umwirasi nimbumburakanwa kizasohokamo n'ubwirasi bwanjye. Niyo mpamvu urya bibiri itinda ku mutima ikavuga ngo urinde umutima kuruta ibindi byose birindwa. Buryo iyo wavuga umutima ntabwo ari umutima uyu nguyu w'inyama. Oya, niyo character. Kuko iby'ubugingo byose niho biva. Character yagiye hanze ihinduka attitude. Murimo murankurikira, ndaje ndabibahuriza n'ibyo twumvise mbere, ndashaka kubaha framework dukoreramo. S muri case ni skills, ubumenyi, ubuhanga, ubushobozi, skills. Hanyuma E iriya ya nyuma ni experience. Experience ni biriya byose iyo ubishyize mu gihe. Reka rombere icyo tumaze kwiga muri character. Apotre Serukiza yatubwiye ibintu ntashaka kuza kongera gusubiramo. Kandi tugomba, hari igihe abantu bumva ibintu bavuga ariko buriya babyumvise. Yatubwiye ngo hari ibintu bine bimena amavuta. Hari igihe imodoka igenda ukabona iragenda imena amavuta. Ukamenya ngo ubwo irimo kumena amavuta hari akaburo kadafunze neza gafashe hahandi ku mavuta. Number one, kimwe mu bimena amavuta yatubwiye gukunda icyubahiro. Iyo ni character. Biba bikurimo. Icya kabiri yatubwiye kimena amavuta ni ugukunda impiya. Yaduhaye n'ingero. Gukunda icyubahiro byakuye Satani mu ijuru, gukunda icyubahiro. Kiriya cyo cyanamaze benshi, cyakuye Adamu na Eva muri Edeni, gukunda icyubahiro byatumye hari abantu benshi buriya. Babusalomo bakorera basi kudeta, gukunda icyubahiro byatumye ba Datani na ba Abiramu ubutaka bwasamwa burabamira, gukunda icyubahiro. Aka karwara ariko turanakagira natwe mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Utagikunda azambwira aho yakiriye. N'umwana mutoya ndiyuka kera tukiri batoya twacaga umurongo mu mucanga ukavuga ngo urenga hano umutwe urameneka kawumena. Kwezi uwo mukubitiye iki ngo yasimbutse umusitari wanjye nari naciye mu mucanga. Icyubahiro kirakanyego. So gukunda icyubahiro, gukunda impiya, gukunda ibinezeza umubiri. Kandi buri ibinezeza umubiri ntimuzabishakire mu gitsina gusa. Uwitwa Titsien yaravuze ngo buriya ngo romare du leadership ngo sera gouvernementalité du ventre du bas ventre, ngo ni ubutware bw'igifu n'ikiri munsi yacyo. So ibyo ngibyo rero kunda kunezeza umubiri la gouvernementalité du ventre du bas ventre, igifu n'ikiri munsi y'igifu. Kandi iki cyamaze abapastori n'abashumba ngaha ntacyo mvuze. Hanyuma icya kane yatubwiye kimena amavuta ni ugukora ibyo utahamagariwe. Kibindi yatubwiye nivo za leadership, ubuyobozi bukuru, ubuyobozi bukora ingamba, ubuyobozi bukora ubukangurambaga. Burya rimwe na rimwe gukora icyo utahamagariwe ni ukuva mu rwego wari urimo ukajya mu rundi. Hari abantu ahubwo bibeshya yuko bahamagariwe kuba muri top leadership, barahamagariwe kuba muri middle management. Ugasanga umuntu ari hariya arimo arikandakanda, arimo aragerageza kuba sakabaka kandi ari isake, akagerageza kuguruka kandi amababa ye ntiyagenewe kuguruka. Iyo byakundaga ngo tubyumve, kuko akenshi kibitera ni kiriya kintu cyo gushaka icyubahiro. Ariko kuko ikigiye nawe uhora korali kandi abantu bankundiye nyowe korali, nicyo kisha Satani. Bari baramushinze kuyobora korali yo mu ijuru, avuga ati ariko buri iriya ntebe hariya gye sinayicaraho. Mana namubwira ati ariko urimo uravanga amadosiye, wowe ushinzwe kuba hariya hagati, none urashaka kuba hejuru. So mu bimena amavuta nibyo yatubwiye, sibyo? Ibyo rero biba muri character na attitude y'umuntu. Reka njye kuri skills, kuko byo we nibyo yibanzeho. Ubundi umuyobozi wese agomba kuba capable yo gushaping a vision. Kandi kizakubwira ko uzi gushaping a vision, vision ishapingwa n'inshinga eshatu. Muribuka Imana ibwira Mose, yaramubwiye ngo Mose hariya yamuvuzeho cyane, reka bariwe nkoresha. Yaramubwiye ngo nabonye agahato ubwoko bwanjye bukoreshwa muri Egiputa, numvise gutaka batakishwa n'abakoresha uburetwa, kandi nzi imibabaro yabo. Inkunze kubyigisha abantu nkabwira nti niba ushaka gushapinga vision iri transformative, jya ugira amaso areba
ugira amatwi yumva ugire n'ubwonko butekereza yewe nkunda kwandarika amatwi iyo ngenda mu nzira ndayafungura amera nka bluetooth ukagenda ramasa ibi kuko hano hanze hari ibintu bihaba ariko iyo uri umuntu utega amatwi ukareba ukumva uzana impinduka iyo ni skills yabitubwiyeho vision na mission iyo umaze kugira vision ugomba kwicara ugasubira inyuma ugakora planning ugategura uburyo ishyirwa mu bikorwa ukanagenzura ko irimo gushyirwa mu bikorwa warangiza ukanayikorera reporting kugira ngo wongere ukorere planning ibyo yabitubwiye ariko ndagira ngo mubitekereze gye icyo ndimo gushaka kubigisha nuko kubabwira ngo ariko biriya bintu bine twabonye bimena amavuta nta waba bifite muri we hano kuko icyo nicyo kibazo tugomba guhora twibaza umuntu araza kicara kiga ngo hari ibintu bimena amavuta tuti haleluya biramena amavuta hanyuma twamara gusohoka hano kumva amavuta yamenetse uriya muntu nitwari hamwe muri semina kuki atabibonye yuko buro y'amavuta yiwe yafungutse so nende kubabaza ko Serukiza yabivuze mwumva nubwo yavuze mu magambo make kuko ntabwo bisaba ibisobanuro byinshi nta waba afite ako kabazo ndabizi ntabwo muri bumusubize kuko wose watinye uko kabivuga uti ndimo ndamena amavuta rwari wagenda inyuma y'imodoka igenda imena amavuta kwari umuntu araza kugira ikibazo harimo aramena amavuta ariko hashobora kuba harimo abari so icyo mu gitekereza ariko nitugaruka kuri ibi bya skills iki kintu cyo gushepinga vision impamvu amatorero yacu adahindura igihugu twebwe twifungiye mu rusengero ntitubona ibiri hanze niyo mpamvu na Yesu yahoraga abwira abigishwa be akabwira ati ariko nimwubura amaso murebe ibisarurwa n'ibyinshi ariko abasaruzi ni bake murabona halo murabona ariko ngira ngo ubutanza asaba potre tuzakore semina ku itorero rihindura igihugu kuko gye nibyo nakozeho research muri doktora yanjye aba ari byo tuziga turebe ukuntu duhindura amatorero yacu akaba transformative akaba amatorero ahindura igihugu niyo wahindura gasoze gatoya kuko ibintu byinshi dukora biri peripheral ku by'Imana yadutumye ariko reka ne kubitinda kuko kwa kugira ngo umuntu uko muza kubaza ibibazo ese uwaza nkafata abapastori bari hano mwese nkabwira nti buri muntu wese nanzanire planning ampe action plan y'uyu mwaka ya bibiri na 2024 twicare hano uduha action plan yawe utwereke igenamigambi ryawe amatorero menshi akora nta genamigambi afite yabitwigishije ariko ikibazo ni kingiki mugiye kubikora iyo plan iyo vision shaping iyo planning gukora igenamigambi iyo implementation action plan igena gushyira mu bikorwa iyo monitoring gusuzuma ya raporo yatubwiraga tugomba guha abakristo ntabwo ari budget gusa by the way iyo bahaye budget utabahaye ikigiye gukoresha amafaranga bose ndatanga amafaranga yange igiye gukora iki ariko iyo wabwiye ngo hari ibi bikorwa tugiye gukora ibi nibi zakenera aya mafaranga abakristo baye guha banezerewe ndabivuga narewe itorero kandi ndabivuga narabonye umusaruro wabyo amen icya gatatu yatubwiye muri byo ngibyo ni staffing gushyiraho abakozi ushingiye ku bushobozi bwabo ushingiye no kuri character yabo kandi abo bakozi ukanabateganiriza uko bazabaho namwe mwicaye hano benshi buriya muzatangira kugira ibibazo mugiye kugenda ahuye ati nahoze nicaranye na Bishop Inosa ambwira ati biriya twarabikoze ndabwira Inosa ndamya kurimo kumbeshya ari umuntu akubwira ngo twarabikoze ushobora gushyiraho amategeko ariko ni utashyizeho igenamigambi ryo gushaka ibyangombwa bizatuma uherekeza abantu nabaye muri executive ya diocese yacu ntabwo ndi bumena amabanga y'itorero ariko icyo nzi ni kimwe nuko amatorero menshi uretse no guteganyiriza uburyo abantu bazasaza nta na kese sosiyali muwamo muhembwa mutishyira muri kese sosiyali n'ugera igihe cyo gufata pansiyo nk'ubu ngumbajije hano ko muri abayobozi b'amatorero ni bangahe baba muri rama ngo warishyize muri rama ushyiremo n'abakozi bawe kugira ngo ushobore kwivuza bitakugora haro ni bya bindi yatwigishaga hanyuma iyo rero wakoze biriya ukagira karakta nzima ukagirana n'imikorere mizima
ukakomeza ukabikora ukabisubiramo ukabikora nabwira gino santi buriya tuza ariko ntugire ngo nakuvuyemo ntabwo ndimo kugusebya reka mbere iki abantu benshi bategereza ko ngo amafaranga azaboneka ngo abone gutangira guteganya retirement ntazigera aboneka ariko reka mbahe experience imwe nakuye mu kwandarika amatwi nkuko nahoze mbabwira nigeze kuganira n'abasirikare murabizi niba hari system niba hari organe mu Rwanda ifashwe neza n'abasirikare na CSS noneho je njya kwishakira umuntu bashinze kuyitangiza ndabwira byakoroheye bite ngo CSS arambwira ati byanyoroheye bite byigeze byoroha arambwira ati icyo gihe twahembwaga ubusa ati kandi bosi yanshinze ko ngomba gutangiza iyi banke nkora mobilisation reka abantu ati twajya dufata 10% by'abantu bahembwa buri muntu wese tukayamushyirira hariya rero mushobora kumbwira ngo amafaranga ntaraboneka ngo ni fine niba abantu bahembwa 1,000 nibabiki 10% nibiba 2 bongere babiki 10% igihe azajya kugeza ku myaka 40 ibintu bizaba byaratunganye kandi gihe mbe babwiye wenda kuko iyo twahuye gutya tuba dusharing experience shobora guhamagara umuzamu wicaye hariya hanze hano akaza akabaha ubuhamya twakoze scheme paruwazi gashyiramo amafaranga n'abakozi bagashyiramo duke bafite urumva we n'umuzamu niwe waguze inzu bwa mbere kuko ni ukuze kuruta abana azajya muri retirement nawe nafite roru de campagne abazajya muri retirement imbere y'abandi bazagende bafite aho bajya ubu rwose we nshatse namuhamagara yicaye hariya kaza akabaha ubuhamya kuko ntabwo bisaba ko muba mwabonye amafaranga menshi bisaba ko mutangira kare ahasigaye nimubaza ibibazo indi minota nari nsigaranye ibo guhe mikorofone watanga ibitekerezo biremewe iminota yanjye nicyo tugiye kuyikoresha ibibazo ibitekerezo kungurana hanyuma hasigaye ujye uhaguruka utubwire izina ryawe ubaze ikibazo cyangwa utange igitekerezo kuko se hari ibintu buriya sido gitera ufashe mikorofone se namwigisha iki murakoze haguruka abantu bakureba bamenye n'urimo kuvuga uwo ari we murakoze ujye ubanza uvuga izina ryawe kugira ngo n'abatakuzi bakumenye ushobora kuba kwibwira ko uri dokiteri bose bakuzi nyamara uri harimo abantu batakuzi ya nagombaga kwivuga n'ubundi yitwa Fidel Masengo nkabamva muri Foursquare Kimironko ariko hari inyuma ko hariho abantu bicaye jyewe ndakuzi nta kibazo baranzi ngira ngo naje oya buryo uvuga ureba abantu nibwo bakumva neza ntese musaba ko ntambuka ukagarara hano imbere hari kibazo se ya nari mvuze ko akoze ku mumwanya kugira ngo mbaze ikibazo nitwa Fidel Masengo nk'abandi umuyobozi wa Foursquare Gospel Church Kimironko na impamvu nsabye microphone mbere nuko hari minota nagombaga kuvuga kandi uko numvise ikiganiro cya mbere n'iciwe n'icyanjye birasa ibi bintu byose bavuze nibyo bijya muri ya mategeko narimo ntekereza ngo kugira ngo dutangire flow y'ibibazo mu minota 10 nange mvuge gatoya bise nkaho nsindagira hanyuma batubarize rimwe ari pano byaba ari byo byiza cyane pano bahitegura uyu mwanya wayo windira umwanya ndatinya yuko baza kubaza bimwe biza kungarukaho yibwo baraza we numara kutubwira iby'amategeko turaza kugira reka tugume muri leadership nta kibazo ubu ngubu ngifite mikorofone igihe cyanjye ndagicunga uko nshaka ahubwo apotra mbwira iminota isigaye menya ari 20 iyi minota 20 ni ukuvuga ku byo apostle yatubwiye cyangwa ku byo pastor Kibinda yatubwiye ukabazaho ikibazo cyangwa ugatangaho igitekerezo haleluya amen nange banyita pastor Lucy uwamahoro Yesu ashimwe cyane amen ndaza kuvugaho ku bintu bikeya na message y'Imana yampaye ariko nimutanga inyigisho wowe utanga message yawe uyibuze ndavuga kuri Serukizi wenda yavuze ko uburyo umuntu agomba kwiyunga n'Imana yego kubashumba kugira ngo nabandi babone guhembuka abo bandi mvuga na bakristo tuyoboye Imana yambwiye nyimugoro ngo ubwire abashumba ngo wabwire ngo bihane Yesu ntashimwe cyane twihane
twihane nongeye mvuge ngo twihane imana imbabarire kandi ngirire neza kuko nshohoje icyo yantumye icyambere ni tumara kwihana ubuhembuke mu itorero tuyoye busasa yesa shimwe cyane amen imana irashaka ko twihana tukava mu byaha tugahinduka tukava muri business tugakurikira umurimo w'Imana yesa shimwe cyane amen usome yezeke ya 3 murongo wa 18 ko yambiye ikintu uburyo bwo kwiyunga n'Imana ni uburyo bwo kuwa kwitekerezaho ibyo ibiba byarapfuye mu itorero kuko ari wa muyobozi kuko umuyobozi yari umuyobozi abari umutwe Imana yaramushyizeho iyo bipfuye rero ni ukuvuga ngo n'abakristo guhahera kubadiakoni abashumba abakristo abanyamasengesho byose bigenda bipfa kubera ko byatangiriye kumushumba hejuru ibyo rero nta kindi cyashobora kugira kugira ngo ama mwuka wera ze mwuka wera aza mu nzu y'Imana cyangwa se kumushumba ariko abanza kwiyeza no gukuraho ikizira imbere y'Imana reka nkumwereke uko bimeze ugomba kubigenza wowe genda witunganye ku giti cyawe n'Imana yawe nurangiza ubwira Imana ngo noneho mfungura amaso ndeka kuba impumyi unyereka abo nkorana nabo nabamanuki ushobora koyoko ikizira cyarageza hera ukorana n'abarangi ukorana n'abapfumu wowe utazi kuvugana nawe cyangwa ukorana nawe ari umuntu ukorana na satani niyo mpamvu abashuba tugomba kwiyambura twagerageza kurekura ikintu cyose kishobora kuba cyagutandukanya na mwuka wera kuko mwuka wera yaje kugira ngo twebwe atugire inama ntabwo yaje kugira ngo twebwe ngo tuzamuke tugere hejuru mwuka wera nababaye bene data kandi itorero rya Kristo rigiye kuzamuka Yesu yambwiye ngo mbabwire ngo twihane twihane abashumba kugira ngo twese duhembuke Imana ibahe umugisha kandi Imana ibagire neza amen ariko kumva Imana ibwira abashumba ngo mwihane ngo ntibiba bikomera ariko ni mureba mukareba ukuntu tubayeho mukareba ibyo turimo gukora n'ukuntu abantu batubona kuko ngira ngo birakwiye ko twihane sibyo ra kandi reka mbabwire ikindi kintu kimwe gikomeye cyane abantu hari ukwihana ibyaha hari no kwihana imikorere mibi ahubwo nuko mutabizi buri kintu kishi itorero ry'Imana kuruta n'ibyaha ni imikorere mibi imikorere itagira vision imikorere itagira planning imikorere kubyina muzunga abantu bakajyaho gusa bagakora reka mbere iki kintu kimwe ndaje nkwe microphone njya nigisha abapastori akamaro ka planning nshobora kuba ndi hano yabivuze kibinda ngo abantu barwara surmenage ngo bakagira gute do you know surmenage kenshi terwa no gukora utavahuri nshobora guhagarara hano nkakora muvoma maze minota 10 nkora ibingibi uzaza usange nabizi cyuya kandi nyihagaze hahandi suko ntakoze nakoze ariko nakoze ntakerekezo siko bimeze hariho rero n'indi mikorere ndetse biyo mibikurutaho icyo nita kwizengurukaho ugasanga umuntu noneho arakora icyo bita muvomaje ratoire iyi yo ntushobora no kwikora iminota 5 warangije kwikubita hasi kubera ko uri muri izengurukaho urasubira mu bintu bimwe sermons zawe zihora ari zimwe ibintu byawe bihora ari bimwe ubuhanuzi bwa wari wabona umuntu uhanura iteka ryose kuvuga sanga arahanura amajipo manira rakaye abantu bafite amajipo magufi manira nkabwiye se amajipo magufi uzayavuga ugeze rya yibaza ibindi birenze amajipo kuko amajipo yo nta nicyo ntwaye niba ari umunyabyaha waje yambara ijipo ngufi fine ubwo imana izamufata namara gukizwa zagira ndende uretse ko ariko gasa ibyo bikubwira iki umuntu arimo arizengurukaho none uko wizengurukaho ntubonereze urita ugatangira kuba frustrated ugatangira kurakara wari wumva abantu bagenda bongera umujinya muri predication zabo zigahora zirimo umujinya Imana yacu ntabwo ari Imana y'umujinya kandi abantu bibwira yuko ifite umujinya ukavuga uti Imana irarakaye irimo irahekenya amenyeje ifite inkoni ngo nibwo abantu bakizwa reka da abantu barimo barashaka ibisubizo by'ubuzima bwabo mwikwizengurukaho
ariko nshobora kuvuga ntoke ngiye mpagaze hano ngiye guplaninga mu minota 10 ndabangeze kuri airport kashyira buge ndagenda afite ahonja nibyo Paul ravuga ati jewe singenda ntera waraza singenda nkutazi yajya sinkubitana ibipfunsi nkukubita ikirere mfite yonja mfite ibyo ngamije mfite gahunda. What is your plan? Hari umuntu usanga afite itorero ry'abantu 20 muri 2024 nta narote yuko rishobora kwaguka, ariko nurata ko rishobora kwaguka uzabaza Imana ikibazo ngo ese ko nshaka kwira itorero ryaguka ndyagurene. Iyo twaje hano tuba tuje gusharinga experience, kandi biba byiza iyo bivuga uri n'umuntu ushaje warakoze ibintu ukabona bikora. Jyewe ibintu byose nayobwe kuva mu mwaka w'2000 nabyigishijwe na Yesu. Ntabwo nigeze ngendera muri vision. Hari n'inyigisha abantu benshi umva nkubwire kibinde uzahindureho gatoya, kuko nanjye najya nkunda kwigisha vision. Ntabwo itorero ry'Imana riyoborerwa muri vision, itorero ry'Imana riyoborerwa muri revelation. Wicara imbere y'Imana ukayereka ibibazo ukabisengeraho ukayibaza ibisubizo ugahumiriza ugategereza ikavuga ukandika ugasohokana vision. Vision na revelation bitandukanira he? Vision nanye shobora kuyikora, ariko revelation imanuka mu ijuru ikadownloadinga ikambwira uko itorero rizaguka ikambwira ibyo ngomba gukora nkabyandika natangira kubikora ikabiha umugisha. Kuko iteka ryose Imana ihumugisha ibyo yategetse ko dukora. Itanze ikoze komande y'ipla irayishyura. Sibyo? Ushobora gukora komande y'ifi yokeje ikagubira ati "Ryi ifi yokeje ni giye ubikubwiye nindangiza ndayishyura." Ikayishyura. Twubaka urusengero abakristo bamwe barambwira ati "Urusengero ntiruzuzura." Ahubwo ari cyo nzi n'ikimwe ubwo Imana yatubwiye kurwubaka ruzuzura kandi rwuzuye nta na stress ruduteye. Ubwo wansimbuye karegesa wenda azashyiramo amatapi cyangwa azashyiramo sinzi icyo azashyiramo. Twabaye tubyihoreye kubera ko murumva ko n'ubundi harimo twayiko duke duke twanze gushyiramo amakaro, kuko iyo dushyiramo amakaro ubu ntimuba mwumva n'icyo tuvuga. Hari igihe abantu bakunda ngo amakaro biba bisa neza ariko bivuga nabi. Ibyo nabyo ni ibindi, ariko icyo nzi ni kimwe, Imana nitubwira ibyo dukora izahindukira duhe na muwaye zo kubikora. Mukozi w'Imana witwa William Kare yaravuze ngo umurimo w'Imana akamuzagafate mukandike kajye mu bwongo. Umurimo w'Imana iyo ukozwe n'abantu b'Imana bivuga ngo babandi bafite ya character na za ntuza yatwigishaga mu buryo bw'Imana ntuzabura resources muwaye uburyo bw'Imana ngo ukorwe, kuko Imana ibyitegetse iguhabije. Reka twumve ikindi kibazo. Ya murakoze cyane. Mbere ya byose nasaba bagenzi banjye ko twashimira abantu batekereje kino gikorwa n'aya mahugurwa. Imana ibahe umugisha. Nitwa Reverend Ntwarane Anastasi. Ndashaka kuvuga cyane ku cyo Apostle yavuze Sosten cya gatanu mu bimena amavuta, ubutumwa kubwiriza Kristo uburyo abantu kino gihe ubutumwa bwinshi burimo butangwa kurikirana ku mateleviziyo, ku ma YouTube, kuri za pupitri. Mu by'ukuri hari icyo yavuze ko Bibiliya ifite amakuru meza ariko ifite inkuru nziza. Ni ukuvuga ngo ubutumwa rero bushobora kuzana ububyutse n'impinduka no guhindura igihugu ni ukubwiriza Kristo. Twareba ubutumwa itorero rya mbere ryakoresheje mu byakozwe n'intumwa ba Pawulo bakoresheje babwirije Kristo. Rero ikibazo wenda nabaza cyane Kanoni nk'umuntu w'inararibonye kandi mwakoze na research ku itorero ni iki, ubutumwa dufite uyu munsi bufite mbaraga ki mu guhindura igihugu mu gihe topic twayivuyeho turi gutanga amakuru meza turasubizamo abantu imbaraga ni byiza. Hosbone ni wavuze ngo niba ushaka amavuta uvuga Kristo. Murakoze. Rega mbabwira ikintu sinzana nabyigishaga ejo wundi babwira nti nsigaye nsesengura muri kino gihe. Problem niyo ngiye uvuze. Yesu
asigaye yarabaye ubundi Yesu niwe ropa Yesu niwe ropa kuko yabwiye abigishwa arabwira ngo ubu butumwa bwiza bugomba kubwirizwa kandi ubutumwa bwiza nishyirwa hejuru nzireherezaho amahanga yose ariko mwitonde kubera ko ikosa dufitemo na Yesu twamugize mutoya it's a gospel of the kingdom apostle wabibonye akazi ufite no kuzasubira inyuma tugakora inyigisho ku kintu cyitwa ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana tukicara abantu bakamenya ba Pawulo babwirizaga ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana Yesu yaje abwiriza ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana twe tubwiriza ubutumwa bw'ijuru wrong tubwiriza ubutumwa bw'imbaraga wrong ntabwo imbaraga zigeze ziba ubutumwa ntabwo ibitangaza byigeze biba ubutumwa imbaraga ni means to an end muzahabwa imbaraga umwuka wera nabazaho kugira ngo mubabahamya bo kumpamya Yesu niwe message rero iyo abantu batangiye guhindura ibintu iyo Yesu wamuhinduye ikirungo ntabwo Yesu akiri ibiryo yahindutse ikirungo umuntu araza akabwiriza ibitangaza mu izina rya Yesu Yesu yabaye ikirungo ntabwo ibitangaza ari byo guhamya Yesu ahubwo Yesu ni uwo guhamya ibitangaza byanjye yabaye ikirungo ntabwo akiri ibiryo aho rero niho ikibazo dufite siyo pastor ntwarane ikibazo dufite naho Yesu yahindutse ikirungo kandi ari ugomba kuba ropa umunsi tugomba guhindura gatoya uko dukora ibintu tuvuge Yesu namanuka azakora ibyo yakoraga n'ubundi bitangaza bizakoreka hari iyo uvuze gutya abantu bavuga ngo rega uriya none se ubundi umuntu nka ndwaniye ababwira iki ngo umuntu w'umuprosu ngo ntabwo yumva imbaraga z'ibitangaza no imbaraga z'ibitangaza ndanazemera nanjye naranazibonye ndacyashaka n'izirenzeho ariko icyo nenda kubabwira ni iki ngiki Yesu niwe message hanyuma ibitangaza n'ibimenyetso nibyo kumuhamya Yesu niwe ropa ntabwo ari ikirungo sibyo byoroshye gutyo rero reka twumve ikindi kibazo hanyuma poso ngewe ntuze kukumbabarira nubona ya saha twasezeranye igeze ugire gutya Bishop Innocent yafashe microphone nakoze kirango manze nange nk'abandi nshimi Imana kubwo guhura kwacu numugisha kandi byateguwe neza mu nyigisho zigishijwe abatubanjirije bagiye bavugaho bigishije by'ukuri zari nyigisho zari zikwiriye umuntu wese uri aha ngaha mu myaka 37 maze muri uyu murimo w'Imana hari ikintu nabonye kibuza abakozi b'Imana muri rusange nanjye ndimwo kudatera imbere mu buryo bw'imiyoborere cyangwa bw'imikorere icya mbere ni ukutemerana kutemerana ngo menye ko Antoine Rutayisire hari ibyo nkwiye kumwigiraho bitewe n'uburamba afite n'ubunararibonye afite Antoine Rutayisire amenye ko hari ibyo akwiye kwigira kuri Sostene cyangwa Sostene amenye ko hari ibyo akwiye kunyigiraho noneho ugasanga umuntu aravuga ati aho kujya kwigira kuri Antoine Rutayisire yaba ncishije mu ijisho ngiye kumugisha inama yabona ko ndi umwana mu gakiza akihagararaho bya none ugasanga yubatse uruzitiro rwiwe kandi hirya y'ibyuzi hari ibindi utazi ibyo utazi uzabimenyeshwa n'undi wagiye akakwigisha buri aba president b'ibihugu byose bafite abajyanama buri muri presidency yabara abajyanama nka 20 buri mu president wese bafite abajyanama bashinzwe kwigira igihugu bakarebera igihugu bakamenya ibikwiye bamara kubinonosora neza we abari umuhuza bikorwa hanyuma yarangiza bikongera amaze kubyemeza bagashyira imirongo migari bakabimanura noneho hasi za nzego zindi nk'uko twagiye tubyumva zikabishyira mu bikorwa zikatanga ripoti noneho babandi bakaba wa muyobozi mukuru akabaho gusubira gukurikirana ishyirwa mu bikorwa ryabyo bigatuma ibintu byihuta rero ni muze twemerane icyo ni kimwe
menye ko nkuye kugira abajyanama hirya y'itorero ryanjye, kandi abajyanama ntibakabaho mu itorero ryawe, ugira abajyanama niyo baba babiri cyangwa batatu wumva wiyumvamo, ubona bafite aho bageze, ubona bafite icyo bashoboye, ubasanga ubabwira uti kugira ngo ugere aha byagenze gute, wanyuze mu yihe nzira, ibyo bizagenda neza. Ikindi Pawulo yavuze ngo nzasengesha umwuka ariko nsengeshe n'ubwenge. Usanga twebwe abakozi b'Imana kenshi dusengesha umwuka gusa ariko ntidusengeshe n'ubwenge. Bishaka kuvuga iki? By'ukuri itorero riba mu gihugu, twambaye umubiri, dufite ibyo dukenera, tuyobora abantu bari mu gihugu. Tugomba kumenya rero ngo hirya y'iby'umwuka hari ibindi nk'abanyarwanda tugomba kumenya, tukabigiramo ubumenyi, tukamenya imirongo migari y'igihugu kigenderamo, kugira ngo rya torero ryacu cyangwa se rya torero tubereye abashumba tuyobora, tubereye abayobozi, tubashe kumenya kugira ngo tutagonga ibikuta ari twe twabyizaniye. Wenda ibikuta nibiza kutugonga aribyo bitwizaniye, bisange twibitureba twabikoze neza, cyangwa se nimba ari kigeragezo duhuye nacyo, tumenye uko tukirwana no gusenga, ariko cyane cyane tutabigizemo uruhare. Icyo ni kiya kabiri. Ndumva rero ndangiza navuga ngo guhura kwacu gutya kenshi byajya bitugirira umumaro, kuko twahana ubunararibonye, twa umwe wese aka ko biravuga mu Bakorinto ngo nibitega bene data iyo muteranye waruzana ibihimbano by'umwuka, haruzana. Ibyo biza bigira ngo bifashe buri wese, kuko iyo umva yahabyanga bikunda hari aho ugera ukavuga uti aha najyaga mbikora nabi cyangwa najyaga mbikora mu buryo butuzuye, none ngiye kubyuzuza muri ubwo buryo, kuko wabyumviye ku wundi muntu mugenzi wawe wabashije kugufasha. Nimuze rero twemerane, nimuze dushyigikirane, nimuze tweye kumva ko twageze ku rwego ruhagije, kuko wigishira abantu bakihana. Kwihana ni kimwe, ariko no kugeza abihanye aho bajya ni ikindi. Miyoborere Imana ibaho umugisha, tuyige neza, tuyinjiremo neza, tuzagera ahantu heza, kandi bitangiye neza kandi bizakomeza neza. Imana ibaho umugisha. Bajyana mikrofoni nyuma, reka nkora ku komantere kuri icyo kintu uvuze ngo tuyobora mu mwuka. Twemeranye kutemeranya. Umusenyeri umwe wa Gatolika yigeze kumbwira, arambwira ati ariko gihe twari turimo kwiganirira, ati burewe ko mumbwira ngo mwebwe muyoborwa n'umwuka, ayushwa yuko muyoborwa n'umwuka, ati urabinyizeza? Nawe arambwira, kandi byambwiye byari theologique, arambwira ati wundi umwuka ari hejuru y'ubwenge bw'abantu. Abantu bayowe n'umwuka mu bihe byose, isi yarabatangariye. Ampa n'ingero ziri biblique. Arambwira ati Yosefu yayobowe n'umwuka aplaninga Egiputa, baramutangarira. Daniel yayoborwa n'umwuka byananirana, agahangamura ibyananiranye. Mwebwe mwahangamuye iki? Mwishima mu mutwe n'abagabo, urampamije kabisa. Urampamije. Kuko ba Petero na ba Yohana buzuye umwuka bahindura Yerusalemu, n'abatambyi bakuru n'abanditsi barabatangira barwe, abo bantu ko nta batigishijwe ubu bwenge babukuye. Rero burya iyo umwuka yakoze by'ukuri n'ubwenge buza, kuko burya dimensions z'abantu umwuka ategye ku bwenge. By the way, burya ubwenge buri no kuri level 2, level 4 ni umwuka, level 3 ni amarangamutima, level 2 ni ubwenge, level 1 ni umubiri. Uko bikurikirana gutyo niko bitegekana. Iyo rero umwuka yategetse kwa kundi, nufata ibibazo biri hano hanze ukabisengeraho, kubati mana abanyarwanda ko bashonje, abanyarwanda ko bangana, abanyarwanda ko bakenye, abanyarwanda ko barwaye imvunja, dukora iki? Ibyo umwuka zakubwira bizaza biri transformative. So twebwe icyo twakoze twizengurutseho, bya bindi nahoze mbereka byo kwizengurukaho. Iyo wizengurukaho n'igihugu ntikikumenye. Iyo watangiye kuzana change, reka mbabwira akantu kamwe ko turimo turahugurana. Muri buka perezida bafunze amatorero, ariko ngo insengero 700 mu mujyi wa Kigali, ubwo se ngo ni amashuri y'abana, ngo ni amariba y'amazi, byampumuye amaso. Ndavuga ntari kuzi ko ibyo avuga ari byo. Izo nsengero zose ziba zifite nasari, ntabwo bari gutinyuka kuzifunga. Bari kuvuga ati nidufungura urusengero turaba dufunze nasari y'abana batoya, turaba dufunze amariba y'abaturage bavomaga hariya. Ariko kubera ko ntabihari,
baravuga ati nimuna bifunga ntabwo abaturage bazamenya ko mwabifunze. Umunsi tuzatangira kuba transformative n'igihugu kizamenya ko duhari. Nabahingero ariko reka nzireke, reka twumve ndi muntu hariya. Murakoze kandi kubera ko dufite abantu benshi mugerageze kurasa ku ntego. Buri muntu none yongiye kumubarira ajya asoma mufatiye umuheha nkuko bajyaga bigira abana kera batangira gusoma bagakurura. Murakoze Kanoni Antoine. Nitwaga kwa Emmanuel ariko nkaba nshaka kongera ku byo abambanjirije bari bamaze kubaza. Umwe yavuze ibyo kwihana, uwo yabwiraga ni twebwe. Wakurikiyeho yavuze ibyo kuba nta bumwe, mbese twaje hano kugira ngo tunamenyane. Yego, yego. Na Bishop amaze kuvuga ibijyanye no n'uburyo bwo kwemerana. No, ikibazo jyewe nagize ni iki ngiki, n'ibyo umaze gusobanura, nuko nasanze hari no kuyoborwa n'umwuka, nuko nasanze hari abahamagawe, hakaba n'abihamagaye, hakaba n'abahamagawe na Satani. Sure. Kuko niba tugomba kwihana, yego turi abanyabyaha, tufite kamere igomba ikora ibyaha, tugomba kwihana. Ariko rero ni ukuvuga niba tugomba guhora twihana dufite n'abakristo ducumba, ni ukuvuga ngo hari abahamagawe na Satani, hari abihamagaye cyangwa bagahamagarwa n'abandi bagenzi babo, hari abahamagawe n'Imana. Abayoborwa n'umwuka rero ni abahamagawe n'Imana, nabo bagira revelation nk'uko ari uriho ubivuga Kanoni Antoine. N'abandi ndibwira ko abayoborwa n'umwuka ni abahamagawe n'Imana, kuko umwuka we arabasanga akanabayobora bakanamwumva. So niyo bashaka n'ubwenge barabumusaba. Gana ku kibazo cyangwa ku mwanzuro, wiba dusobanurira turabaza ikibazo. Noneho ikibazo mfite ni iki ngiki, muteganya mute guhuza abo bantu bose muri iyo mihamagaro itandukanye kugira ngo mushobore kubashyira ku murongo umwe? Murakoze. Okay, reka nkwiye igisubizo cyoroshye. Abahamagawe n'Imana, abihamagaye, abahamagawe na Satani, bose tuzabwirwa n'ikintu kimwe. Yesu yabisobanuye kera, tuzamenyera kumutobera. Sibyo? Ubwo rero kandi no muri Bibiliya bamye babaho. Hari abantu ba Pawulo bandika ati hari abantu ba Yuda niwe wabanditse ngo baje rwihereranwa, baseseye, ni ba infiltrators, ngo bameze nk'intaza. N'abantu mbese ngo bameze nk'ibiti bitagira amazi, bazabaho. Niba barabayeho mu gihe cy'intumwa, aho umwuka yakoraga rwose afite freedom nyinshi, no mu gihe cyacu bizabaho. Ariko hari ahantu Pawulo yanditse aravuga ngo ariko wehoho muntu w'Imana. Sibyo? Simple. Ariko wehoho muntu w'Imana, nubwo abo bariho, ariko wehoho muntu w'Imana. Twebwe rero abo dutumira hano nabo twemera ko ari abantu b'Imana. Waje hano naba muri zo ari muri iyo kategori, ubwo nawe azabyumva, kuko ntabwo dushobora gufata inkoni ngo dukubite twirukane. Ariko weho umuntu w'Imana umenye uko ugomba kwitwara. Setu, kuko Yesu yaravuze ngo mureke ingano n'urumamfu bikurane, jyewe nzirobanurira, jyewe sinshinzwe kurobanura urumamfu n'ingano. Imbuto zawe zizakugaragaza, hanyuma nurangiza ku munsi w'amateka bazakuyungurura. Twumve undi. Yego, twihuta ariko. Mufyatura utubwire izina kugira ngo. Murakoze cyane. Nitwa Joel. Ntabwo ndi pastor ariko nkorana nabo, ndi umunyamakuru ukora itangazamakuru rya Gikristo. Naje hano nzi ko nje gufata inkuru ariko nsanga naje no mu ishuri. Hari ibibazo bibiri nshaka kubaza nihuse. Hari ibyo pastor yavuze avuga kuri visionnaire, uburyo agomba gushyiraho abandi bantu bashyira mu bikorwa ibyo aba planninga. Ariko dukunda kubona mu madini n'amatorero haba cyane cyane kugongana kw'abavisionnaire n'abandi bantu bari hasi, ugasanga abantu bari hasi bashatse gukora ko visionnaire abagenderaho cyangwa bakagongana. Ni gute ibyo bintu byakemuka? Icyo ni ikibazo kimwe. Icya kabiri mbaza, ndabaza ku bijyanye n'ibyo yavuze n'ubundi byo gutegura uburyo abashumba binjira mu muhamagaro w'Imana, ariko
ntibategure uburyo basezererwa mu byukuri biteye agahinda biranababaza cyane cyane nkatwe batoya bari inyuma ku buryo dutinya n'inshingano za gishumba bitewe n'uburyo abantu barangiza nabi ukabona umushumba giye mu kiruhuko kizabukuru asezerewe nabi ku buryo hari idini rimwe cyangwa itorero baherutse ku uherutse umushumba aherutse gushyirwa mu kiruhuko kizabukuru aho abakristo bazanira impano uwo mushumba abayobozi be bo kwitorero ku rwego ruri hejuru bangaye uko abakristo bamuha impano bazimusangisha mu rugo ibyo bintu biratubabaza tukavuga ati ni gute ikibazo cy'uburyo abashumba basezererwa mu murimo w'Imana cyazakemuka mu Rwanda murakoze cyane reka ntange inzira ebyiri iya mbere hano harimo ababishops ubu ngubu hano twavanze za nzego eshatu kibinda yavugaga hari aba top leaders hari nabo hagati hari nabo hasi ubwo rero aposto abishyire muri gahunda azashake abo bitwa ba top leaders ba bishops ba fondateur ubwo abo bari hejuru ba visionnaire hanyuma baze do planning ariko je ndi serious do planning ni gute tugiye gukora tushyize imbaraga hamwe tugashipinga uburyo abashumba bazajya bagenda kandi bakagenda neza icyo rwose byashoboka kuko je uzi ikintu reka wenda mbabwire nuko ndi bwizimbe mu magambo kuberako noneho twagiye mu bintu biri pratique jewe nigisha aba pastor ku ishuri ryacu rya theology ndaga nigisha aba pastor bari mu mirimo bigaga programu tukabigisha no gukora planning y'itorero ikintu cy'ambere narumaritse abantu bose batinya kwiplaningira uburyo bazabaho ukabona mu pastor ya planinze ibintu akavuga ngo tuzuba ku rusengero rwa miliyoni 40 yajya gushyiraho salaire ya pastor agashyiraho muri budget agashyiraho 240,000 ku mwaka nkabona ndise muri miliyoni 140 kuki washyizeho 200,000 ku mibereho yawe ubundi umukozi abanziriza umurimo muri gahunda y'Imana nta uhambiri umunwa w'ikimasa gihonyora kirahonyora kirye no kubyo cyahonyoye kora planning uyishyire Yesu umugure tumva rero Yesu doraho ubuzima bwa kino gihugu bugeze ubu kugira ngo ushyire umwana mu ishuri bisigaye bigoye wampembye neza kandi ni umwami mwiza kuguhemba neza yabikora n'umukorera neza ariko reka nongereho akantu kamwe muri ibi ngibi ko turimo turi ga leadership n'imikorere yacu ubwayo igomba guhemba nabi kubera iki nta planning ugira igihe cyawe kwigeze gukora mu wayene y'imikoreshereze y'igihe kuba pastori ndabwirana ariko mugerageze mwandike mugerageze kwibuka ibyo mwakoze muri kino cyumweru mbere y'uko muza ku ishuri bari aba pastori bafite ama paruwasi majority of pastors igihe kinini ntibakimara mu murimo wa Yesu bakimara ngo barimo gushaka imibereho nanjye ndi Yesu najya fine ubwo wowe wishugurikira ukankorera part time nzajya nkwemba part time none kuba wagiye gushugurika itunge uzanishajisha namwe mufite amatorero mwashinze igihe kinini mukimara mu bintu bitari productive niba ari byo twari twize uyu munsi mwari kubibona neza umuntu akabakoreshereza mfashe na za agenda zanyu mwabibona neza ko n'igihe cyanyu ntikiba planfie agenda ya pastor usanga ariho afatira note nanye nyafata note muri agenda niba nanditseho ngo nari nagiye Nairobi icyo gihe namaze Nairobi kose nkeneye guplaninga kuri Nairobi nta mirimo mfite uretse kubwiriza mu giterane izo page hari ubwo nange nzigikoresha nka note ariko ubundi iyo nicaye i Kigali ufasha agenda yanjye kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru haba hari ahantu nzaba ndi ibyo nzaba ndimo gukora kubira iki igihe niyo matière première y'imibereho ariko ibyo ngiye reka tube tubyihore twumve ikindi kibazo so hari ibyo Joel rero wabazaga iyo mibereho ugomba kuba planifiye noneho ikindi wari wabajije cy'ibibazo byagira ngo byari kugongana kw'inzego do you know ikigonganisha inzego rega yakivuze ikigonganisha inzego ni ukuri yakubura planning noneho nkaza mfite vision ariko mwitorero ntiwigeze uteganya ko nubiba imbuto ukagusha imvura mwamutuvubira imvura iyi imvura iguye ibyatsi biramera ibiti biramera imbuto ziramera ibintu byose biraho ukunda kuvuga ubutumwa hita zamuka ukunda kwigisha gahita zamuka ukunda kuririmba akaba yazamutse agasanga we visionnaire ntiwigeze uteganya aho ibyo bintu byose bizagendana kubera iki nta planning ariko iyo uri umuntu w'umuvisionnaire koko
izo mbuto zose ibyo biti byose ubishyira muri jardin ukabonera saneza ariko ibyo nabyo tuzabyiga undi munsi managing vision nacyo ni ikindi kintu abantu biga managing the talents and the gifts ku managing impano z'abantu iyo uri visionaire ukavuga ngo ndashaka kubumvisha ikintu kimwe rero ngo ntabwo ba visionaire babiri babana kavuga ntoya ahubwo visionaire iteka ryose abyara ba visionaire muzareba ingabo za Dawidi Dawidi yishe igihanda kimwe kitwa Goliyati abandi basirikare be bane bica ibindi bihanda kubera iki iyo ufite umuvisionaire abyara ba visionaire umuvisionaire uzimya vision z'abantu ayobora kandi abapastori mukunze kubikora akana kazamuka kabwiriza katumura umukunguru tumvasha hano haba preacher umwe wowe ugerageza ugabanya agasaku ahubwo fata ku gasaku ga channeling nubwo nafite na ambition zo gutangira itorero umuhamagara umugire tse petit nubundi twari dufite umugambi wo gutangira itorero hano hakurya kicukiro wakwemera nka ku deploy ayo turaguha abakristo bajyane tuguhe na kabije gato ko kugutangiza visionaire ajye agenda avuga ati buriya ni umubyeyi wanje niwe wantangije why not umwana niwe atangiye ari umuririmbyi ukabona kabisa afite vision yo kuririmba muhamagara umugire ariko ndabona ufite impano yo kuririmba twagufasha dute ngo iyi impano yawe ibyara umusaruro we are not promoters of talent ahubwo we are killers of talent talent itangira kuzamuka ukayicecekesha ni bya bindi kibindi yatubwiraga Yosua hari igihe Mose abantu batangiye guhanura aramubwira ati Mose aba bantu batangiye guhanura they are dangerous bacecekesha Mose aramubwira ati cyampa ngo bose bahanura ahubwo kuko ntabwo yari scared ariko uzarebe Yosua yarazicecekesheje zose ayobora wenyine nta yindi talent yazamutse ubundi baravuga ngo Mose na Yosua bigeze ahantu baravuga ngo Yosua arazamuka zo Yosua arasenga Yosua ahagarika izuba hanyuma birangiye vision irazima so icyo ni ikintu rero tugomba kwigaho